makuru ariko ravugwa n'abantu benshi kwisi nibinyamakuru ko birabayandika cyane ayo makuru na makuru yuko Yesu yazutse bana sifiye abantu batafite ayo makuru muyatahane kandi muyamamaze mubivuge mubibwire nabandi mubabwire ko Yesu yazutse amen murahoneza kwa siku tatu Yesu ni kwa siku tatu Yesu abantu ko barandika andi makuru abantu ko barashakisha n'utundi dukuru tutari two satani karariganya abantu bari ko bandika utuntu ku ma WhatsApp no kumbuka no ku YouTube no ku binyamakuru satani akabariganya tora makuru agezweho iyo bagabo bafatika bamaze kumenya ukuri Yesu yaravuze ngo nimenye ukuri kuri kuzaba abantu la vere da la pre encore fariage bangale ka totali bakasi kasoma kila to tuzaduhurira mu gitaramo hano ariko twasohoka no hanze abantu bakavuga andi makuru kembabwire bibiliya zivuga nako si bibiliya numugani hano hanze bazaca umugani waho ngo amakuru yimbarirana aratuba abantu bakavuga makuru ndetse atanafatika y'ibinyoma uva makuru ataba mu kinyoma ataba mu nagacafu ataba mu n'umwanda no guhamya ko Yesu Kristo yazutse hey mami Yesu Kristo tanda la pripe pepele sa colaplo on cre prouve ve Vele vele gele vandi la cosa moya kangola kututu bala kasi banda talanga mube babwire umuntu wese uzohamya ko Yesu Kristo yazutse imana nayo izamuzura duhe imana icubahiro mwese ubutumwa bwose iyo buva bukaje bibiliya yose yarabukunanguye kandi yabukunanguriye mu kuzuka mube babwire aba la vie me que ça la banga taka banga la problème ubu ni ubutumwa bwiza kandi budakoze isoni kandi buvuga gusa ikintu kimwe ko Yesu yazutse kandi iyo niyo mbaraga iyo mbaraga buriya yabivuze ariko aratubwira ijuru umukobwa mu gacuma uravuze ibintu uvuze amaraso ya Yesu Kristo numva ni ibintu noneho namye numva sinzi ariko nyine Yesu ahimbaza buriya ni ibintu bikomeye cyane umwana w'umukobwa guhagarara ngaho akavuga amaraso ya Yesu Kristo uwo uri umuhungu kananirwa kuyavuga kananirwa guhagarara ngaho uzoza umunsi umupime guhagarara hano urebe ko uvuga amaraso ya Yesu tibizogukundira umwuka wera atakumanukiye mu cyangwa utarabihishuriwe mu mwuka zamuri manshwe haleluya ubutumwa bugoye kubwiriza n'ubutumwa bushinge busa kintu kimwe ibindi byose wo bivuga hano hanze na hano wo bibwiriza kandi ibyo abantu bazabivuga ariko ubutumwa buvuga ko Yesu yapfuye akazuka ubwo butumwa nta munsi upfa guhagarara ngo buvuge keretse yarabishuriwe n'umwuka wera muraho neza ni mwakire kuzuka kwa Yesu haleluya none umusore atekereje ndavuga ati ese Yesu yapfa bikama bihera aho ngaho uko twogire ese twovuga gute kobiki nara sindishirijwe iyo ndirimbo muziko isobanura twatsindishirijwe ku musaraba muri ya maraso yavuze tuba batsinzi ku kuzuka Ni Galilaya amekwenda Ni Galilaya amekwenda Haleluya Toni tumuone mushindaji Toni tumuone mushindaji Kafufuka
kwizera bose kugeza no kuri Jacques none aha ngaha ibyiringira byaba byose bari bategereje kuzuka kwa Yesu turashimira Imana natwe ko twakwisanze ene saba muri Imana ishobahiro cyane Yesu la kandi hano ndahaca inzira hano kwera na hanyuze muzamara bakunza haleluya ahimba sungami Yesu ene ibyiringiro ishobaza bita ibyiringiro iyo bavuze ibyiringiro babafuse kuzuka bona sifiwa amen iyo bavuze ibyiringiro ahimbazwa Yesu amen iyo bavuze ibyiringiro bavuze kuzuka ibyiringiro egari kuzuka ibyiringiro bishabizera bose bola kuruwaya ngo bakavuga yakora abashitsi nabimukira ngo kandi bavuga bacyo ngo bashaka gakondo ngo urusho kuba nziza amen urusho gituma imana itazikorwa n'isoni zo kwitwa imana ya kuko yabiteguye umudugudu Yesu yarasutse amen Yesu yarasutse yego zamuri imana ishwe atukuzwe ahimbazwe amen ushiringiro ushabizera bose ushiringiro ushabizera bose
muri Yesu yarasutse La sortie la sapri le gre Ahimbazwe Yesu Nakubwiye ngo ushake inanga nakubwiye gusa amahirwe ntiyabaye ngo uyimenye yakunanisha Ejo tuzana umucuranzi ubise None Imana ihimbazwe Nahimbazwe Yesu Hari inanga yanje nashakaga Hari inanga yanje nashakaga niyo nirindi mu matwi ariko n'uyu mwana akashuranga neza uyu mwana ke yabitoshye za muri Imana ishubahiro atukuzwe Ntsiruzuzu Ese muzamwe muvuga makuru ya Nayo makuru muzamwirwa muvuga no hanze Ni muri abakristo Le pepe sans fard Uzuvugana na mugenzi wawe Alitabiliwa zamane Kama nabi Kazaliwa Kombozi Wa ulimwengu Yesu Yalitabiliwa Zamane Mureke Rusi Muzamugira ngo ndakaye kanyabugabo yagize Hele efomaya Muzamugira ngo Rusi nakaye kanyabugabo yagize Kugira ngo yari imbwaga Rusi Rusi yari umunyamahanga yitwaga imbwa na o micari ko gituma yanga kugira ngo aje iwabo nukwanga kumwita imbwa kandi ari umukazana we akamubwira ngo nyabona ni muguma mugira umugisha hano mwinsa muragira gute ariko kera Rusi yari yaramaze kubishura yamamubwira makuru yamubwira ngo winyingira ku buzima ngo kuko aho zaje niho nzara yari yahabonye gake aho ni hehe ni Betlehem ni Betlehem Rochela Pacific uzarara niho nzara kandi ngo ahuzagwa niho nzagwa naje baduhambane twembe ngo amare yamamubwira ibintu bihindutse ibintu bizima bihindutse mwumva makuru duhi imana iswe atukuswe akwafashije wa ubahe na none ko taza wamfashije kuke deyo ndiri mwuka w'imana sinza muyobera azahagara hano yavuga ijambo rimwe niwe wanyu ikitara Amen. Hallelujah! Hallelujah! No good chicken, the Mandiba. Candy Naomi, you're coming to me. You're coming to me. You're coming to me. I'm going to go to the house. Tindala kasingele masangaya Segele ketile bele sakolo masike mone konda Tindala sangaya bonde Uzumu gira ngo turarushe nawe protekta gendo ushaka kuri sabuni Urukura yanza mirango nyegire gute Makuriyo dufaranga tw'abahungu biriwe biriwe I kandarage Amen.
kwa rukuge zemo. Niko fahori ya vifusi. Yara vuse ngole epa pasi maika. Avira ya vifuwa. Ako mamere ya mamuka kwa tukene. Kunu musu kukore ramu. Hallelujah! Hallelujah! Yama vuwa ya kasake ndayira atakavuga ngo tukwa fanje nako. Ngo tuzukana nako. Ngo mara kama vuga ngo busi njuliku. Ngo ni Kristu ni muni sheyo. Ni Kristu kwa wabamwe wazuti. Uwo ni uri muri we. Ubusi njuliku ni Kristu wagize gute. Kandi akamavuga ngo ibyishimo byakize gute. Ibyishimo kera byanze nabiteye umugongo. Duhi Imana Israel. Hallelujah. Uvuye umoja. Ayo mukoka twataramanye kwa kabiri. Twataramanye kwa kabiri kitaramo. Igitaramo gutya cyama kimwinjira nabo mbona ko kimwinjije. Wa nkunawe waje. Cyangwa wari waje gusura ng'umuntu wano. Wanyuza gusuje gutarama. Nuri ya mwana wundi nabonye. Eh. Baze kuguhindirimbo na mugenzi wawe. Muje mwinjire mu bandi bayumba. Nahimbazwe Yesu. Amen. Mukobwa wa Ibrahim. Nahimbazwe Yesu. Amen. Ningi kiri mu kutuma abantu bagize. Rusi. Yabura bakobwa banje ni musubireyo. Ni musubireyo. Rusa kama mureba gutyo gusa. Ngwagera ho sarisha. Yama basoma. Abasezera babwira ati nyabuna. Nuko akaro kane babwira ati se turajana ati nzobyara umuhungu mubashingire. Azokure agire. Rusi. Na Europa nako. Navuga ati nje. Jewe birarange nga bashya aramusoma ngomare urusi yamaguma kusa kumwegamira yamaguma kusa kumwegamira se mko kuragira gute uko kuragira gute kandi ga yaramufitiye impuhwe zikomeye kuko iyo umuntu aja kukwica aza kugira impuhwe zo kukwica aza yamakubwira ngo se ukuzowe uzobaho nta telefone nziza ukuzowe nta smartphone uwe guhora muri ka kandi ka karasharami no muri bene ka kandi kaza katwitwitwe Uwe ni kuhora mungu gusa. Mungu gusa kamaza kama kutairugu wa wazi. Yo telefone. Uko yo telefone ni mungu. Telefone. Kandi ya maraka. Nina telefone sa smarti awa kukugia kukura veni yi. Veni yingi ya nani. Izi veni ya teri. Iza. Aka kuwe shaka ngoni smartphone. Kana waka agi kukuri gibi kuchana matuki. Kagwenda yenda gawe ukagira ngo none ni ibintu kaburagisha aga telefone gusabe na kangaka kiza gucyakane no wabika ukajaga kuri nani ga ukaburagisha ukajaga kuri stati ga nako ukora kuri ka kandi abantu ba na himba zwe Yesu amen zamubona umwami waje mureshe amaso yanje zimi uzarara niho nzara uko yari kwabwira nde naho mega niwe ga numunye ni wiriya ibetrehe kandi numugore ufitanye amasezerano ni waho ufara amasezerano yose aho Yesu azavuki uko yarabivuze mika aravuga ngo nabo betrehem nguri mutoya mu bihumbi bya yuta ngo ariko ngo muri wewe ni wabo wana o hallelujah amen kandi yari yayabonye usikere yari yayabonye ngo amara yamamubwira ngo kandi nico kitangaje Nanze Esau undi wese uzovuka atavutse mu byango yakobo uwo wese n'umunyamahanga bisobanura ngo imbwa kandi inkomere ya mishara yitegeko yamivuga ngo abanyesirayeli ni ubwoko bwanje ngo n'umwana wanje nkunda ngo aho muzogera hose mukabona umunyamahanga muzomwica kandi bitari gushokoshe ene ntibitashoboka kuko umuntu yo munyesirayeli ntibibaho kandi gatwebwe twabibaye gusa kubwa Yesu Kristo amaze kuza kugira ngo tube abana biki b'Imana binyuze muri Yesu Kristo ya maraso yavuze ariko kera kose musenge rya kera ati hari abantu baba abanyesiraheli ku ngufu kubwo kwizera gusisezerana
bakari hagara imana na ikambiye biruko ibigenza ikambivuga tuye umuntu arabasaze muzi ko umuntu azaya masaraga kizwa kamagenda imana ikambi gukuraho ibintu byose kwa mubwera pe samuri bana cyohe haleluya ubwoko bwawe nibwo buzobuganje narabibonye kera ubwoko bwawe nibwo buzobuganje ariko kumara maza ku bintu bibi ngo amara yamubwira ngo kandi imana yawe imana yanyu ni imana yawe niza imana yanyu komore ngo nikere yabonye muri bari abantu yare yabonye ibintu bikomeye ahimbazwe Yesu timuzi ko rusa ariwe nyira kuruza wa Yesu si wowe wabyaye Obedi Obedi abyara Yesayi Yesayi abyara Dawudi Dawudi si we sekuru se wa Yesu ayo makuru ntimuyazi biturutse muri nde muri rusi duhe imana icyubahiro Zamara maza gukurikira Yesu zagondetse na muru fuse zamuva na Zerewe bacu Namutangaza Yesu yupo Tumeona kazi zake Jamani Yesu yupo Ni kweli Yesu yupo Tunamutangaza yupo Tumeona kazi zake Yegusoza Amizero yose Ibyiringiro bya Kristo Uhereye kera kose ukageza none ibyiringiro byawe ni ijambo rimwe gusoma kwa Yesu yazutse ibyo ni byo byiringiro abakozi b'Imana babihishuriwe bakabifata gutyo ntibaza abanyeganyezwa ntibanyeganyezwa barakomeye kandi amakuru bazabavuga gusa nayo bazabicarana n'abantu gusa bakavuga ngo Kristo yarazutse ayo niyo makuru amen hari amakuru meza amenywa n'abagenzi bondali katasika la bande la merci habe n'abapagani bari kubona kuzuka kwa Yesu babalamu na babalaki bari kubavuga ngo icampa ngafurufuku rwawe ngo amaherezo yaje kamahera nkaya abahanuzi bose baraza barabivuga baravuga ko Yesu yazutse Yesu yazutse bakaza babibona bakiri imyaka magana bavuga ngo turamureba turabibona neza ngo azashenjagurwa ngo agirirwe nabi ngo kugira ngo yibone urujaro rero yibonera n'umunyuma yo kuzuka niyo mpamvu umunsi yageze ku musaraba yaravuze ngo byose birarangiye Yesu araza arafarazuka umunsi yazutse rero atarazuka ageze ku musaraba hariya kandi hatangira kwegeranya ibintu byose yanyabushegeranya gutyo ikintu cya mbere cyabaye kugira ngo acegeranye tutari dufite uburenganzira bwo kugeraho ikintu cya mbere cyabaye ni uko umwenda watabutse mu kangahe umwenda wakingirije he watabutse mu kabiri kuko kugera ku iyi kateni iyi ngiyi kugira ngo umuntu agere hariya hirya ahera hahera mu isema ry'ibonaniro ntibyari gushoboka kandi uwo mwenda ukingiriza hera wari uw'amategeko yashyizweho n'imana ayo mategeko ko rero niyo dushinjaga ibyaha kandi ibyo byaha rero byatumaga nibyo byari byarazanye urupfu kandi urwo rupfu rwari tugenda iteka ryose ariko umunsi Yesu yageze ku musaraba ibintu rwo cyegeranye haleluya haleluya mwenda wa mukingi mwenda wa mutabuka mu kabiri mwenda wa kingirisha hera watabuze nanjye nigereyo ibyo byari byasu ikindi cyabaye Yesu ageze ku musaraba nukuvuga ngo isi yaratetse hamwe hati isi yamihinda umushitsi gusa isi ihinda umushitsi ibitangaza bira umuntu wese wigize ukomeye akaza hinda umushitsi ibitangaza bira kugira ngo ijwi yita ko bikomeye bimenye ko bidakomeye ahubwo hakomeye umwami w'abantu ubwiye ko wasutse ubwiye umwami we Yesu mwami w'abazima n'abapfuye mwami umwe gusa wenya bibiri iravuga ngo mfite imana imwe ngo kandi ngo tukagira n'umwami umwe ngo ariwe Yesu Kristo ngo ubeshaho byose ngo natwe tubeshaho duhe imana icyubahiro ahimba amen wari gutakera waricaga nanyaza warasiriye abaseyi warariye
kuraba ngo ibitare byaramenaguritse kumva zabera zose uhere kuri ba abe ariko habaye gahunda ziteye ubwo Yesu Kristo amaze kugera gutya mumva ibita Yesu yinjiye mumva gutya Yesu ba mu de cafer ma chandre entre brise et fort de tempare de sanke Yesu ba murambise mumva gutya ba mushize mumva gutya ba murambise mu gituro gutya Yesu ba murambise mu gituro gutya frere yari njara vuga ku kaburi la ke Yesu Lele ndwa sana Asikari wa kirome Wale okopa Mana we Papa la pandila kosoko mayanga yako Langolongolo kosoko Yati kusa kucha mufa kucha Mugitu uro kucha Ibitu uro mjose mjavera mjose Uhere kuyabe Jangan bitangira kumena kuri. Haba gusa gahunda yo kumera kuri. Ariko ye ibitare jan bifasha kwaza be. Ko bari imbaraga z'urufu zimena urufu. Zari zije kumena urufu kugira ngo zikure. Yesu yageze mu gituro gutyo. Ibita haba gusa ibitare birasandara. Bikaza bituro kuri kwa sabe kamene. Imbaraga zimena guri bitu ibita. Ni imbaraga z'urufu. Lele ndwa sana. Asikari wa kirume walia chabaye chakane ngo ibituro byabe ngo biraki turo byabe biraki jafuki imbaraga dukoreramo niyo bibi basha gukora ibita cyane ngizo dusaba njo twibwira ngo kuko imbaraga ziri zidukoreramo buriya muze mwirinda ubundi bitaramo bisigaye bibamo amayeri bisigaye bibamo namahimba ukabona birimo nk'imiconco namayeri ukazabona birangise ubundi abantu barimo Yesu Kristo wapfuye akazu kibaza bamenye ubwenge bw'iyo bw'isi baza batarama gusaba batajari n'ibindi byose kugira ngo ababoshe babohorwe imbaraga zibohora imbaraga zazo uyu mwami Yesu mbafuye izo nizo mbaraga zibohora amitima zikakubohora umutwe zikakubohora ubwonko zikakubohora kumenya no gusobanukirwa ukaba muzima muri Kristo Yesu niyo mpamvu bibiri ivuga ngo umuntu wese uri muri Kristo Yesu ngo abari cari mu gisho ngo ibyo akera byose babigize gute yabishishije kubohoka ukaba muzima ku bwa Yesu Kristo ibitare bigira gute ibitare birameneka ibituro birakira ibituro birakira hashize imyaka 2004 hashize imyaka 2004 ufashize imyaka 2004 murebe ijana ijana 200 300 mugeze igihumbi dusure dutangira ikindi kandi umuntu twese uko hano nibakeye abazogeza ijana mufi imbaraga zazizira neponda kichwa chaile nyoka imana bigenze gute tuzishimira iki niki so twishimira ubundi da eh so twishimira muziki tugashi tukishimira nibindi niki so twishimira ha so twishimira iki niki kitake tuma twishimira niki ye mpamvu zituma twishima mu rusengero ese ubundi ni ye mpamvu y'imikutano ubundi da yere ni ye mpamvu zikesha ikesha tuba turi kora kugira ngo habike ni ye mpamvu gusa turi abakristo ni ye ni imwe gusa nuko Yesu yazutse
tse uko satani yahwereshe uko satani yijimye amaze kuvuga maraso hakaba harwavuga nane uko satani yahwereye ukugera yakoze Zafir de pete se keberia en promete se ker de se son vergue ari kuangu yo kwishimira sente ari kondi yo kwishimira kristo bibiri iravuga ngo mujye mwishimira mu mwami si bose mu mwami no kugira ute ngo mujye mwishimira mu mwami wazutseka yesu yabaye umwami ari kwezutse atarazuka ari kiri yesu ari kwamaze kuzuka yabaye umwami duhimana ishubahiro cha ni muzamura amaboko Hallelujah. Uje mwishimira mu mwana. Mesi yose. Nongeye kubabwira ngo mugire gute. Mwishimi. Bibiri irabivuga gute wa? Bibiri zivuga gute? Bibiri zivuga gute wa? Gatatu. Gatatu kuri gatatu. Duhimana ishubahiro cha. Hallelujah. Bibiri zivuga gute wa? Bibiri zivuga gute? Ngo mujye mwishimira mu mwana. Nongeye kubivuga ngo mwishimire. Ngo aho ngaho ni kuri kane. Kuri gatatu niho nshaka. Fahora abivuga. Kuri gatatu niho nshaka. Haravuga ngo mujye mwishimira mu mwana. Ngo kubabwira ibyo ngibyo. Ngo ntibindambira. Ngo kuko nziko bibagirira umumaro. Ahibaswe. Amen. Ntibiba. Umuntu utarezwa n'amaraso ya Yesu Kristo ntiyo kwishimira Imana. Ntibiba. Kuko nabirira bivuga. Ahimbaswe. Amen. Dawudi ntiyaririmbye ndi. Yaravuze gute yaririmbye gute Zaburi ya 145 ngira ngo haravuga gute ha ngo yakugize gute ngo yakugize gute yakugize gute ngo wanze kugira wanze icaha ngo ukunda kugira gute gukiranuka ngo bituma imana ikugira gute ngo igusiga amavuta iguha ikugira iki None. Ibyishimo mfite bikesha amaraso ya Yesu y'agaciro yavuye mu rwanda amahoro mfite nyagesha amaraso ya Yesu yavuye mu Ahimbazwe Yesu atukuzwe ufura himoyo wa ufura himoyo wa moyo wa muve mbabwire kwishimira ko mu mutima bitandukanye no kwishimira amaranga mutima amaranga mutima bajya navuze bose baza bayishimira ngo sente zigira gukeba bakage bagasara ariko kwishimira ibyishimo byo mu mutima kandi umutima ni uzukizwa nabo ngabo gusa bafanya na Yesu bakazukana nabo nibo
bazagira gutya ibyishimo bikaza kandi usarire Paulo na Sila umunsi umwe ngo bari muri gereza bafunze gutya ariko gusa ngo bararirimba umuntu azamubwira ngo bararirimbye se baririmbye gute n'indirimbo zo mu mutima akiri indirimbo ya je gutuye ikube umubavu gumurira neza kandi waranumvise ubwo nagusegaga akiri amashimwe mwakuwe iyo ndirimbo ni iyihe iyo ndirimbo ni indirimbo yo mu mutima indirimbo yo mu mutima veho nitarakwiyeba kareba imbere sasa roho ni wangu ego karibu naye nenda tuli tandele kresa praivorie mutima wakebwe niyo mpamvu yoshu imana yaramubwiye sefe imana yaramubwiye bamaze kugarigira ugari gutya gira ugari namubwira ngo keba abantu bose bakebe kugira ngo bakebwe ahimbazwe yesu amen bo kurishira mbwiye gucika nani gusenta byishi bagomba kubanza bagakebwa bakarya pasaka Tuzaba Bagire benewa Mushaka uburyo muhura na Yesu Nimara mwishimire Kristo Yesu Kandi byishimo byo mu mana Biza bikora igitangaza Amaranga mutima Niyo satana kumva Ibitara birakinguka Ibitara biramenagurika Ibituro birakinguka Yaka ibihumbi n'ibihumbi setwa kumwe ejo bwo kabiri mukanga kabiri wewe narakubona kandi wataramye neza nawe waje gutarama waje gutarama kandi warasha warataramye narakubonye neza kandi sinzi ukuntu ndakerana umuntu twataramye twanezeranywe sinzi mfuka umubiri nashakashatse umwana niye twanezeranywe nawe avuye mu gituro aza mu icuraniro yicaranye n'imana tumushimire ziraterana n'imisizaho ngo bose babakola friche legre bose bama bastandi bayi barindiriye ku munsi wa gatatu muri ubungabungo mu gitondo ko Yesu ari buzuke ahimbazwe Yesu haleluya gitondo rero cy'ubugingo cy'umugisha Yesu yazutseho yapfuye gusa kuva mu mvu bose yama bazuka kandi ngo babonekera abantu bose mu murwa kandi ibyo ngibyo byerekanishije yari yabishiriye asinye sinye akiri ku isakirifizi kari gutyo umunsi yagiye kwa raza ahimba iyo mpamvu yakoze cortege ajana abantu bose bari kubahe abantu bose bari mu kiriya n'abashaka arabwira umuntu uzo muri kugenda kuri hitwe kubereka kubereka atajanye kubereka atajanye kubereka atajanye gusa Marita na Mariya bihishe bagende baje kuzura raza nukubereka iya de kisamoya nukubereka abantu bose bara kandi yabyo abanza akora ikiganiro nabo guca barwiza bara murehe tera haleluya ndabeze imana icyo haleluya haleluya tukuzo mile imana ko umugisha cha amen abantu bari mu kiriyo baganda gike abantu bari muri sokiriyo
Lazaro kandi ari mukuru cyane bari umuntu ikiriyo bana kije kigeze kandi cyari kimaze kubikiriyo bene cyakindi abantu abafarisayo yuda barariraga bakaza basubizamo bakaza bagaza biga no gusubizamo bakaza biga bagasubizamo kandi cyari gitangaza abafarisayo agaza barira bakarije ijisho rimwe irindi rikareba ibihabije kandi utarize bagaza bamukera bamugira bagaza bamukeka utarize mukiriyo bagaza ukeka umuntu w'umwishanyi bakama gusaba kwirira wese abantu bagaza rifunga rubibi bakarira gusika uburongo Yesu yamyaza yamaza Yesu yazi ikiriyo ki ari kibisi Yesu azati ukamu ibintu bibisi ba ibintu bikiri ngo nyinzose ibintu byabuze uko bigenda haleluya ahiba sumwami ye haleluya tanda la kota kola Amen. Asa bitubukamo gutyo. Yesu asa tubuka uko ibintu biri bibisi bihana. Ibintu bikigoye. Ibintu bikugoye bikikubabaje umutima. Yesu arabitubukamo. Amen. Kandi yabitubutsemo. Haleluya! Haleluya! Yesu yabitubutsemo. Amen. Ahimbazwa Yesu. Haleluya! Samuri mani shwahiro. Haleluya! Kela toki sa kole Maria con Cristo Andre e Creago. Yesu asa tubukamo ibintu gutyo. Abantu bose bashobewe babuze uko babigenza. Ishoka Yesu asa tubuka.
ke biragaragara ibimenyetso
mukeya